Reka dushima Imana nshuti bavandimwe mukurikije ijambo ry'Imana. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bane namwe. Tunejejwe cyane n'umwanya n'uburyo Imana iduhaye bwo kugira ngo twongere kumva ijwi ry'Imana rivugana natwe binyuze mu ijambo ryayo. Reka rero mbere yuko dutangira kwiga ijambo ry'Imana nk'uko isezerano ry'Imana riri, twicishe bugufi maze dusenge kugira ngo Imana iduhe umwuka wayo wera abe ariwe udusobanurira iby'iri jambo. Dusenge Imana. Turagushimye Mwami Imana yacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Binyuze mu gitambo cya Kristo turagusabye ngo utubabarire ibyaha byacu. Ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe, ngwino twigishe nk'uko wabidusezeranye, kandi uduhe umwuka wawe wera. Abana bakurikiye bagiye gukurikira iki cyigisho, ubahe umugisha kandi ubemeze kukwiyegurira mu mitima yabo. Tubifasabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Dukomeje gushimira Imana cyane ikomeje kuduha uburyo bwo kugira ngo twige ijambo ry'Imana muri bino byigisho turi kwiga bivuga ngo ni gute umunyabyaha ahinduka umukiranutsi dukoresheje ubuturo bwera. Tumaze iminsi turi ku byigisho bivuga ku mategeko y'Imana. Ubushize kandi murabizi twize itegeko rya gatandatu rivuga ngo ntukice, riboneka mu kuva igice cya 20 ku murongo wa 13 no mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri mu gice cya 5 ku murongo wa 17. Uyu munsi rero tugiye gukomereza ku itegeko rya 7 rivuga ngo ntugasambane. Kandi nuko twabibonye n'uburi no ku itegeko rya 6 rivuga ngo ntukice, Yesu ubwe mu busobanuro yatanze igihe yigishaga kuri iryo tegeko yagaragaje neza yuko igikorwa cyo kwica nk'igikorwa gusa gikozwe abantu bakakirebesha amaso, ntabwo ari iryo tegeko rishingiye gusa, ahubwo riragenda rikareba n'imyitwarire y'abantu iganisha cyangwa se atari no kuganisha gusa, ahubwo imyitwarire y'urwango, ishyari, amacakubiri, umujinya, gutukana. Twarabisomye mu busobanuro Yesu yagiye atanga kuri iryo tegeko. Bigaragara neza yuko bitewe n'uko abo bantu babasangiye kamere n'umwicanyi wahereye kera kose ari umwicanyi ariwe Satani. Nk'uko twabisomye n'undi magambo Yesu yavuze muri Yohana 8:44, abantu nabo bifitemo bene ayo marangamutima y'urwango, nk'uko Satani yaje kuyaha abatambyi barakariye Yesu kuko yarababwiye amagambo yo kubaburira no kubacyaha bisoza bamwishe, niko n'umuntu wese urakarira mwene se, umwanga, umugirira ishyari, umugira amarangamutima aganisha n'ubundi kumugirira nabi wese, aba ari mu cyiciro kimwe, bari mu gatebo kamwe n'abicanyi, kandi iryo tegeko nawe riramuhana rimuciraho iteka. Twabonye no muri Zaburi ya 5:7-8 ko abicanyi n'abariganya nabo bashyirwa mu gatebo kamwe, abatega abandi imitego bagamije kubagusha cyangwa kubagirira nabi. Ubwo rero muri uyu munsi, muri uyu mwanya, tugiye kwigana itegeko rya 7 riboneka mu kuva igice n'undi cya 20 murongo wa 14. Itegeko rya 7 riravuga ngo ntugasambane. Ntugasambane byongera kuboneka mu gitabo cyo gutegeka kwa 2 mu gice cya 5 ku murongo wa 18, naho haranditse kandi ngo ntugasambane. Tugiye kureba ubusobanuro Yesu yatanze, kuko ntabwo nifuza ko nk'uko ijambo ry'Uwiteka ribidutegeka, ntabwo ndibuze kuza gusobanuza iri tegeko amagambo yanjye, ahubwo tugiye kurebera hamwe ubusobanuro Yesu yatanze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo mu gice cya 5 ku murongo wa 27:28. Handitswe amagambo avuga ngo, hari umutwe w'amagambo avuga ngo ntugasambane. Ngira ngo umubona ko n'inyigisho za Yesu wenda n'abantu bajya bakunda kwinubira cyane ngo abantu babigishije amategeko cyangwa se bakinubira cyane ko abantu bakemera yuko amategeko y'Imana ariho, na Yesu abantu bakunda kubeshyera ko yakuyeho amategeko y'Imana. Kimwe mu byigisho mu biterane bikomeye yakoze agitangira umurimo we kiboneka muri Matayo 5:6-7, yatangiriye kukwigisha abantu iby'amategeko y'Imana n'ibyo asaba. Ku murongo wa 27 rero mu Matayo 5, mu murongo wa 27:28, hari umutwe w'amagambo avuga ngo ntugasambane. Handitswe ngo mwumvise ko byavuzwe ngo ntugasambane. Jyewe ndababwira yuko umuntu wese ureba umugore akamwifuza aba amaze gusambana nawe mu mutima. Aya magambo nagira ngo muyazirikane.
Yesu atugaragarije itegeko naryo nkiritagarukira gusa kugikorwa umuntu yakoze nko gusambana ku buryo byagaragara cyangwa ne ngo yumve umubiri we wasambanye n'uwundi, ahubwo nibitekerezo n'imyifatire byose biganisha ku irari no ku busambanyi. Ibyo bintu byose bicirwaho iteka n'itegeko rya karindwi ry'Imana rivuga ngo ntugasambane. Reka mbere ko dutera intambwe tujya imbere turebe aya magambo mu gitabo kitwa abakurambere n'abahanuzi n'ubundi bavuga kuri rino tegeko mu murongo nko Yesu yarivuzemo. Ni cya gitabo n'ubundi cy'abakurambere n'abahanuzi, ndakoresha version yasohotse muri mu mwaka wa 2016 ariko ni mu kicuru cya 27 twa abisere bahabwa amategeko. Ngiye gusoma n'ubundi kuri page ya 250, handitswe amagambo avuga ngo ntugasambane. Iri tegeko ntiribuzanye ibikorwa byo kwiyandarika gusa, ahubwo ibitekerezo n'ibyifuzo by'irari cyangwa igikorwa icyo ari cyo cyose kigamije gukangura ibyo bitekerezo n'ibyifuzo. Mwumve amagambo neza, ibikorwa by'ubusambanyi byo kwiyandarika bicirwa witeka n'itegeko rya karindwi ry'Imana rivuga ngo ntugasambane. Ariko ibindi bikorwa nabyo bikubiye muri iri tegeko nk'uko Yesu yabivuze ni ibihe? Mwibuke na Yesu yavuze ngo n'umuntu urebye umugore wundi akamwifuza mu mutima we aba yamaze gusambana. Ibyo bivuze neza yuko ibikorwa byose nibigamije gukangurira abantu kwerekeza muri ubwo busambanyi bikaba byabarema mirari, ibyo bintu byose bicirwaho iteka n'itegeko rya karindwi ry'Imana rivuga ngo ntugasambane. Arimo avuga tubwiye ngo iri tegeko ntiribuzanye ibikorwa byo kwiyandarika gusa, ahubwo ibitekerezo n'ibyifuzo by'irari cyangwa igikorwa cyacyo cyose kigamije gukangura ibyo bitekerezo n'ibyifuzo. Ubutungane busabwa gusa ku mibereho igaragara inyuma, ahubwo no mu migambi no mu marangamutima. Kristo wigisha iby'amategeko y'Imana asaba byagutse yavuze yuko igitekerezo kibi cyangwa ijisho ribi mukuri ari icyaha nk'igikorwa gitemewe n'amategeko. Niyo mpamvu yahise agera naho abwira abantu atumva murongo wa 29, ijisho ryawe ry'iburyo niligushuka rikakugusha urinogora urite kure. Ibyiza nuko wapfa ijisho rimwe biruta ko umubiri wawe wose wajugunywa muri Gehinomu, n'ikiganza cyawe cy'iburyo nikigushuka ugice ugite kure. Ibyiza nuko wabura urugingo rwawe rumwe biruta ko umubiri wawe wose wajugunywa muri Gehinomu. Ushobora kwibaza uti kwinogora ijisho cyangwa kwikata rumwe mu ngingo zacu aho kugira ngo bizaturimbuze, ibyo bintu bisobanuye iki? Njye gurugero rw'umusore wabaye ijambo ry'Imana tugakwiye kuba ari umusore w'uburanga ariwe witwa Yosefu, igihe yari muri Egiputa akaza kuba hagati mu ishyanga ryasanga ibigirwamana kandi ryakurikizaga imigenzo n'imyifatire byica amategeko y'Imana by'umwihariko kuri iri ngiri ry'ubusambanyi. Murabizi n'uburyo nyirabuja yamwifuje agashaka kumufata ku ngufu n'uko Yosefu yabigenje. Ariko tujye kureba igihe Yosefu yabaga muri ibyo ngibyo, muri iyo myifatire n'ibyo bikorwa hagati yabyo, mbese yitwaraga ate, mbese yabayeho ate? Amagambo aboneka n'ubundi muri cya gitabo nababwiye cy'abakurambere n'abahanuzi mu kicu cya 20, none nicyo ngiye gusoma, kitwa Yosefu ari muri Egiputa. Bajya kutubwira aho Yosefu yarari, murabizi uko ajyanywe mu Misiri agurishijwe na bene se akajya mu rugo kwa Potifari. Bajya kutubwira rero ibishuko yarazengurutswe nabyo nuko yabyitwayemo. Page 172, kicu cya 20 kitwa Yosefu ari muri Egiputa. Ageze mu Misiri, kwa handitse page 172, ageze mu Misiri Yosefu agurishwa kwa Potifari, umutware w'ingabo zarindaga umwami, amara imyaka 10 amukorera. Yari yitegewe n'ibigeragezo by'abantu badasanzwe. Yari hagati y'ibigirwamana. Gusenga ibigirwamana byari bizengurutswe n'ibyubahiro byose bya cyami, ubutunzi n'imico by'ishyanga ryarushaga ayandi mahanga yose gutera imbere. Nubwo bimeze bityo, Yosefu yakomeje kwiyoroshya kwe no kuba indahemuka ku Mana. Imana ishimwe cyane. Ibyari bimuzengurutse byose, byaba ibyo yarebaga cyangwa ibyo yumvaga, byari icyaha, ariko yari ameze nk'utabona cyangwa utumva. Ngiki cyo bita kwinoguramo ijisho cyangwa kwivanaho rumwe mu ngingo zacu Yesu yavuze bisobanuye. Baratubwiye ngo Yosefu ibyari bimuzengurutse ari muri Egiputa ngo byaba ari ibyo yarebaga
cyangwa ibyo yumvaga yumvishaga amatwi ngo byose byari icyaha ngo bityo kuri we yafashe umwanzuro ko muri Egiputa nk'utumva kandi haba nk'utabona bityo nubwo ibituzengurutse abagore n'abakobwa n'abasore bakorerwa na Satani muri iyi minsi bagira imyifatire n'imyambarire birehereza abagabo cyangwa abagore kugusambana nta rwitwazo na rumwe dufite tugomba gufata icyemezo cyo kwitwara uko Yosefu yitwaye kandi ubufasha Imana yamuhaye natwe izabuduha tugomba kugira imyitwarire ihuje n'amategeko y'Imana ariko kurinda ijambo ntabwo ibyo bireba gusa abantu bagomba kwirinda bitewe n'imyifatire n'imyitwarire ibashora mu busambanyi ahubwo nabo ngabo baganisha abagenzi babo muri ubwo busambanyi bitewe n'imyifatire bagaragaza imbere yabo ijambo ry'Imana ari ikintu ribavugaho iyo dusomye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka mu gice cya 17 murongo wa mbere hari utwo magambo avuga ngo ibisitaza abantu nuko abwira abigishwa bati nta cyabuze ibisitaza kuza ariko ubizana azabona ishyano ibyamubera byiza nuko yahambirwa urusyo mu ijosi akarohwa mu nyanja biruta ko yagusha umwe muri aba batoya mwirinde ko handitse cyabuze ibisitaza kuza ariko abantu bagira imyifatire bakagira ibikorwa bakagira amagambo bituma abagenzi babo bagwa mu bishuko n'ibyaha abo nabo bazabona ishyano niko dusoma ariko ku rundi ruhande batubwiye yuko mu myifatire no mu myitwarire ya Yosefu nubwo twaba tuzengurutswe n'ibishuko n'ibigeragezo baratubwiye ngo nk'uko byari bimereye Yosefu ngo Yosefu yahisemo kubaho nk'utumva kandi abaho nk'utabona kugira ngo yubahe Imana ariko tugomba gufata bene umwanzuro hari ikintu tugomba kuzirikana ijambo ry'Uwiteka ryatubwiye ku bintu birebana n'ubusambanyi n'imyitwarire yose iganisha ku busambanyi nk'uko Yesu yabitubwiye reka dusome amagambo aboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya igice cya 2 ku murongo wa 3 n'umurongo wa 4 turaza gusoma n'irindi somo mu rwandiko rwa 2 rwanditswe na Petero reka dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya igice cya 2 umurongo wa 3 n'umurongo wa 4 abisire bahandirwa ubusambanyi handitswe ngo amiwe mubwira umuvi ndimwe nawe ruhama mubwira abashiki banyu muti nimuburane na nyoko muburane kuko atari umugore wanjye nanjye sindi umugabo we akura ubumaraya mu maso he n'ubusambanyi abukure hagati y'amabere ye murumva yuko ubusambanyi ntabwo bugarukira ku gikorwa gusa ahubwo hari ukuntu umuntu ashobora kwitwara kugeza ubwo ijambo ry'Imana rivuze ngo uyu mubyeyi bagejeje nk'umubyeyi waba abana ijambo ry'Uwiteka ryamwerera ubutumwa bumubwira ngo kura ubusambanyi mu maso yawe ngo ukure n'ubusambanyi hagati y'amabere yawe ibyo bivuze yuko hari ukuntu ashobora kukoresha n'imibiri yabo ukamwitegereza mu maso nuko yisiga nuko yigira nuko n'imyambarire ye ugahita ubona ko uwo muntu ari maraya ari umusambanyi kubera ko nk'uko mwabisomye mu itangiriro y'ijambo ry'Uwiteka ritubwira igitekerezo cy'ukuntu Yuda yagiriye Tamari bakaryamana inyandiko itubwira yuko abamaraya bagira imyambarire yabo reka dusome amagambo mu gitabo cy'itangiriro igice cya 38 iyi nkumura yizi hari umutwe w'amagambo uvuga ngo Yuda byara Peresi kuri Tamari umukazana we murabizi uko byagenze uyu mukazana wa Yuda amushyingira umuhungu we wa mbere arapfa wa kabiri nawe arapfa wa gatatu Yuda yanga kumumuha ati nawe atazapfa nk'abandi bose kandi yarabimwemereye murongo wa 12 hashize iminsi umukobwa wa Shuwa muka Yuda arapfa Yuda amaze kumwerera arazamuka gitimuna aho bagaragu we bakemuriraga intama ze we n'incuti ye Hira umunyaduramu babwira Tamari bati soba uko arazamutse agiye itimuna gukemuza intama ze yiyambura imyenda y'ubupfakazi yitwikira umwenda mu mutwe arisesura yicara mu marembo Enayimu yo ku nzira ijya itimuna kuko yabonye Shera amaze gukura ntibamumuhe ngo amuhungure murongo 15 Yuda mubonye agira ngo ni maraya kuko ari yitwikiriye mu maso nuko nguko bamaraya muri iyo sosiyete niko bambaraga amubonye imyambarire ye uko ahagaze n'uko yitwaye agira ngo ni maraya 16 atambikira wari ruhande rw'inzira aramubwira ati ndakwinginze turyamane kuko yari atazi ko ari umukazana we
indaya n'abasambanye bagira uko bambara n'imyitwarire yabo niyo mpamvu bene iyo myitwarire ihanwa n'itegeko rya karindwi rivuga ngo ntugasambane ariko uyu munsi n'abavuga ko ari abakristo yewe n'abantu ubundi urabukabona bari bakwire kwa biyubashye bagira imyambarire n'ubundi iganisha ku busambanye n'ubumaraya yo kwiyambika ubusa no kwiyandarika ari ikintu bagomba kuzirikana Na muntu numwe mu mufitanye gahunda yuko uri buze kuza kumwereka ibice by'umubiri wawe by'ibanga. Impamvu ibintu bigomba kumvikana neza ko ari ubumaraya kandi ko Imana ibiciraho iteka. Niba umubiri ari uwawe ukabuzi ko ari mwiza ko wakabaye unezeza, ko nta muntu ugeza gusaba iyo serivisi yo kwiyambika ubusa ngakunda kurebe, ni iki gituma ushaka kugusha abagenzi bawe mu cyaha. Kugeza ubwo nabashakanye umugabo atanyurwa n'umugore we akajya guheheta no kwirirwa yirukanka inyuma y'abakobwa n'abandi bagore batarara n'abagore bakaba bakwiriye icyubahiro n'abakobwa bakirirwa bajya gusambana aho uyu munsi byaduka byo mu minsi y'imeruka bigejeje abantu aho n'ababyeyi bavuga ngo ni abayobozi b'igihugu basigaye basaba ngo yuko abana b'abakobwa bemererwa n'abasore ngo bemererwa kuboneza urubyaro ngo bakemererwa gukora udukingirizo mu mashuri yumyifata nta jambo ry'Imana yiryemera abakora ibisa bityo bose umurongo wabo na gahunda n'icyo bagenewe n'ijuru n'ukurimbuka reka wumva aya magambo ibyashije amakuru ari mwe murongo wa 8 handitswe ngo ariko abanyarwanda n'abatizera n'abakora ibizira n'abasambanyi n'abakora ibizira n'abicanyi n'abasambanyi n'abarozi n'abasenga ibishushanyo n'abanyabinyoma bose umugabane wabo uzabo mu nyanja y'akumuriro n'amazuku ariyo rupfu rwa kabiri Mungu rutonde rw'ibyaha bavuzemo n'abasambanye ngo umugabane wabo ni mu nyanja kumuro n'amazuku mu rupfu rwa kabiri mureke twihane kandi batubwiye ikintu buriya hari ukuntu bijya bibaho bakumva ngo kumuzuza umukobwa atwaye inda agahinduka icyo ry'imigani kandi kuko bakoze ishyano ariko aba bose bamuvuga amagambo ni abahehesi abandi ni abasambanye ntibatwara inda abandi ni abo ngabo ngo bakora udukingirizo no kuboneza urubyaro nta n'abo bashakanye bafite buzuye ubusambanye mu mitima yabo ariko kubera ko ngo undi yatwaye inda bakaba ariwe kibazo ku musozi nibyo koko niwe yasambanye agomba kwihana ariko rege mbabwire ko niba wifuza kuzabana n'Imana niba wifuza ubugingo buhoraho iri tegeko Yesu yavuze ngo rinarebana n'imyitwarire n'ibitekerezo n'imigambi umuntu afite mu bitekerezo bye mu mutima we ubu byageze ku rwego reka mbasomere isomo riri muri Hoseya igice cya kane Hoseya igitabo cy'umuhanuzi Hoseya mu gice cya kane turasoma ku murongo wa 14 numva amagambo ahanditse ibintu biteye agahinda kuko n'uyu munsi birahari Hoseya igice cya kane ku murongo wa 14 handitswe ngo sinzahanira abakobwa banyu ubumaraya bwabo hari n'abageni banyu ubusambanyi bwabo kuko abagabo bwabo bihererana n'abamaraya kandi bagatambira ibitambo hamwe n'amahabara aba ni abatambyi byageze igihe no mu bwoko bw'Imana muri Isirayeli abatambyi akaba ariho baba bafite amahabara abatambyi akaba ariho reka dusubiremo aya magambo kugira ngo muyumve ibyaha by'Abisirayeli bivugwa niko umutwe w'amagambo uvuga ko murabizi muri Isirayeli nta bandi batambaga ibitambo ntabwo byari byemewe hagombaga gutamba abatambyi aba nibo bayoboraga umurimo mu rusengero murongo wa 14 sinzahanira abakobwa banyu ubumaraya bwabo impamvu Imana ivuga ngo sinzahanira abakobwa banyu ubumaraya muraza kuyumva hasi ba bayobozi b'itorero bakaba bacyaha imyifatire n'imikorere n'ibikorwa by'ubusambanyi mu bizera nibo bari gusambana nabo nibo bari kujyana n'amahabara Imana itivuga ati none ubwo abari bamhagarariye ari bari gushishikariza abandi ibyaha by'ubusambanyi bari kubasambanya abandi nzabahana mbashaka we sinzahanira abakobwa banyu ubumaraya bwabo habe n'abageni banyu ubusambanyi bwabo kuko abagabo bwabo biherana n'abamaraya kandi bagatambira ibitambo hamwe n'amahabara nizo gituma ubwoko bwanjye butagira ubwenge buzarimbuka uyu munsi ubusambanyi bweza n'umuvuga ko bahagarariye Imana abapastoro abapadiri abavuga butumwa kugeza urwo umuntu abizera abashinzwe ari nawo basambanyi ibyo muri kubyumva byabaye icyo cy'imigani hirya no hino amakorari abakobwa n'abagore baho kugeza ubwo ubuhamya abantu batanga uyu munsi n'abashumba b'amatorero basigaye bategeka abakobwa n'abagore amakorari yabo kwiyambika ngo mu buryo bukuru abagabo ngo bari kuririmba iririmbo zo guhimbaza Imana
naho bari kugira ngo bakuriru irari ry'abagabo ry'ubusambanye. Niyo mpamvu Uwiteka avuze aya magambo ngo sinzanira abakobwa banyu ubumaraya bwabo, habe n'abageni banyu ubusambanyi bwabo, abantu basiga basambana bakiri n'abageni. Kuko abagabo ubwabo biherana n'abamaraya kandi bagatambira ibitambo hamwe n'amahabara. Mutekereza uyu munsi n'abantu bavuga ngo ni abashumba b'amatorero, ni abayobozi b'itorero no mu bwoko bw'Imana, bakagira imyitwarire y'ubusambanyi bagasambanya Imana. Isivuga iti nicyo gituma ubwoko butagira ubwenge buzarimbuka. Uyu munsi cyaha cy'ubusambanyi cyamaze gushyigikirwa n'isi yose. Icyaha cy'ubusambanyi abantu benshi basigaye banagifata nk'akazi. Ibihugu byagihawe uburenganzira ku buryo hamwe na hamwe n'abamaraya batanga imisoro. Nicyo gituma ibihugu bitagira ubwenge bizarimbuka, kuko byagomeye amategeko y'Imana ko kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Biteye agahinda n'abantu bavuga yuko bakorera Imana muri abo bapastori n'abapadiri ngo n'ababishops n'abo baririmbyi bose nibo basambanye. Niyo mpamvu uyu munsi uzabona iyi myitwarire Yesu yacyashye igarije ku bitekerezo by'ubusambanyi nta hantu mu matorero n'amadini bakiri cyane, kuko bakaba babicyashye nibo bafite amahabara, nibo basambana. Ubusambanyi bwuzuye mu makorali, mu baririmbyi, ubusambanyi bwuzuye mu bantu bakabaye bavuga ko bahagarariye Imana, bigaragara ko iyo shusho bayifite. Nicyo Hose yari umuhanuzi w'Imana Hose yacyahaga ahangaha. Mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero icya kabiri ku murongo 14 nawe yongeye kugaruka kuri iyo myifatire atari ibikorwa ubwabyo nyirizina, ahubwo yongeye kugaragaza iyo myitwarire niteje ikibazo ku rwego rumwe n'ubusambanyi ubwabo. Rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero icya kabiri umurongo wa 14 handitswe ngo amaso yabo yuzuye ubusambanyi ntahaga ibyaha, bashukashuka b'imitima idakomeye, bafite imitima yamenyerejwe kurarikira ibibi nabo kuvumwa, nabo kuvumwa. Reka nsubiremo amagambo yanditswe mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero n'uwo nsubiremo amagambo icyo cyakari ku mwaka 14 ngo amaso yabo yuzuye ubusambanyi. Nimutekereze yaba ari Hose yakivuze iki kintu, umuhanuzi Hose ya intumwa Yesu Petero, iki kintu kigarutseho ko no mu myitwarire abantu bagira bagaragara mu busambanyi n'ubumaraya. Amaso yabo yuzuye ubusambanyi ntibahaga ibyaha, bashukashuka b'imitima idakomeye, bafite imitima yamenyerejwe kurarikira ibibi abo bantu nabo kuvumwa. Niko handitse baretse inzira igororotse barayoba, bakurikiza inzira ya Balamu mwene Bewori wakunze ibiguzi byo gukiranirwa. Mpamvuze ngo kukiza inzira ya Balamu, abangaba ni abantu ubundi wakwita nk'abahanuzi bahagarariye umurimo w'Imana, abayobozi mu itorero, abo baririmbyi n'abandi n'abandi bafite izo nshingano, abadiyakoni n'abadiyakoni kazi n'abandi abantu bari imbere mu murimo w'Imana, kuko abangaba nibo bagiranirwe na Balamu nibo ari umuhanuzi. Ariko ngo nibashukashuka abo bashinzwe kugira ngo babasambanye nabo bakigaragaza. Nimutekereze umuntu uvuga ngo ahagarariye umurimo w'Imana urwego ku rwego urwo arirwo rwose, afite imyambarire igayitse, yakaba yatanga urugero n'imyifatire igayitse. Ibi ni ijambo ry'Imana biciraho iteka cyane. Ibi ni ijambo ry'Imana biciraho iteka. Nubwo muri iyi minsi ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ibyaha byahawe intebe, kugeza nubwo ibihugu bisigaye birwanira ubutinganyi, ngiye kubasomera ikintu. Kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko ubuyobozi bw'igihugu bwurura igikombe cyabwo ko ari ikibazo cy'igihe gusa, abo bantu bagacirwaho iteka, ni icyaha cyitwa ubutinganyi. Abagabo bendana, umugabo ku mugabo n'umugore ku mugore, nicyo kimenyetso cya nyuma. Ibihugu byose mwamaze kubona byateye izo ntambwe byo guharugara abatinganyi, mujye mumenya ko bamaze kuzuza igikombe cyabo. Ni ikibazo kigiye gusa umujinya w'Imana ukabasukwaho. Hari icyo tuzigana mu minsi iri imbere nk'uko nabibabwiye, kivuga iby'umubare w'inyamaswa, kuko kizaba kiri kumwe n'ingingo iva ku byago birindwi by'imperuka. Ndagira ngo mbabwire ngo nta muntu n'umwe n'uyu munsi
Imana ishobora kwemera kujya mu mva ya mahoro yarabaye hari umunyabyaha yica amategeko y'Imana ibyo bintu Imana itari mugarura kugahanga bishobora kutamu buryo bugaragarira amaso wenda kwera ko amakuru y'abantu tuyahishwa tene cyane ko tari ningenzi kuvuga ngo umuntu yapfuye ngo dutangarizwe ngo byamugendekeye gute biba bizwi n'ijuru gusa ariko nagira ngo mubwenge imyitwarire yo kugomera amategeko y'Imana yose abantu bagira ibyo bintu nzabasomera ntago Imana igemera ko binjira mu mva zabo niyo bapfuye umuntu imero kutaragera ibyo bintu Imana itabande kubigabagarurira ndakurehe ntano hamwe Imana yigeze ibyemera reka mu mva y'amagambo Nye kwasomera mu rwandiko rwanditswe na Yuda muvandimwe wa Yesu Yuda mbate ya Yesu Kristo kandi mwene se wa Yakobo Niwe tujye gusoma urwandiko rwanditswe rubanze itabo cy'ibyahishuwe Turasoma amagambo Yuda nyine yigisha kimwe kugira ngo ibi bintu mbabwiye mu byumve Kamera ku murongo wa gatanu handitswe ngo ndashaka kubibutsa nuko byose hari ubundi mwigeze kubimenya yuko umwami Imana imaze gukirisha ubwoko bwa Israel kubakura mu gihugu cya Egiputa hanyuma irimbura batizeye n'abamareka batarinze ubutware bwabo ahubwo bakareka ubuturo bwabo ibarindira mu minyururu idashira no mu mwijima w'icuraburindi kugira ngo bakirwe witeka ku munsi ukomeye murongo wa karindwi mu witeho kandi ni Sodomu ni Gomora ni midugudu yari hereranye naho kukabaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe iyo midugudu yashyiriyeho kuba kabarore ihanwa n'umuriro utazima uko niko n'abandi b'abarosi bonona imibiri yabo bagasuzugura gutegekwa bagatuka abanyacyubahiro i Sodomu ni Gomora icyaha bakoze mu ijoro rya nyuma bajya gucirwa witeka cyari icyaha cy'ubutinganyi bajya gukoresha imibiri yabo ry'itagenda niko Yuda yanditse ngo kandi ni Sodomu ni Gomora n'imidugudu yari hereranye naho kukabaho nabo bitanze bakiha ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe iyo midugudu yashyiriweho kuba kabarore ihanwa n'umuriro utazima reka amasomere murabyibuka wa mugani wa Yuda nubwo ngiye kubabwira ibyo benshi musanzwe muzi ariko reka mpabarangire itangiriro cya 18 kugeza mu cya 19 ariko icyo cyabakoze reka nkibasomere mu itangiriro cya 19 kuko niho bavuga abamarayika bagera i Sodomu abaho babagirira nabi hamarayika bagera i Sodomu ni Gomora Sodomu murongo wa kane batararyama abagabo muri uwo mudugudu Sodomu bagota iyo nzu abato n'abakuru bose bavuye ahantu hose ho muri wo bahamagara uti baramubaza bati abagabo binji iwawe muri iri joro bari he basohore turyamane nabo aba babivugaga bari abandi bagabo ntago bari abagore roti ajya ku ruyi arasohoka arukingira inyuma ye arabwira ati bene data ndabinginze nimukore icyakinga nagira icyo dore mfite abakobwa babiri batararyamana n'abagabo ndabasohora mubagirire ibyo mushaka byose gusa abo bagabo mwe kugira icyo mubatwara kuko bageze munsi y'ipfundo ry'inzu yanjye baramusubiza bati have tubise batura urugabo rwaje rusuhuka none rwigize umucamanza turakugirira inabi iruti yo tugiye kugirira ba bandi basunika roti cyane regera urugi kurumena iki cy'abantu b'Isodomu ni Gomora bakoze bwa nyuma bajya gupfundikira igikombe cyabo mama mbabwira ni uyu munsi ibintu abantu bigira hirya no hino ku isi ngo uburenganzira bw'abatinganyi bashishikariza kugeza ubwo uyu munsi umuntu uvuga ijambo ry'Imana agacyaha ibyaha bikorwa akavuga n'amanyanga y'abantu bakora abanyoje n'ijambo ry'Imana uyu munsi yitwa umuntu kiki kuba n'umuntu ngo ahamura abantu ngo n'umuntu uyobya abantu ubashishikariza ubutinganyi bakavuga ko ruharanira uburenganzira bw'abantu muzamenya yuko abantu bababeshye igihe cyarenze umugabo yaremewe kubana n'umugore umugore akabana n'umugabo ntabwo ari umugabo ku mugabo cyangwa umugore ku mugore iyi minsi y'imperuka ubusambanyi bwayo bwageze ku rwego rutangaje cyane ngiye kubasomera amagambo ari mu gitabo cy'abalewi cya 19
murongo wa 29 mwumviye ingingo ibintu ijambo ry'Imana byakiriye witeka ariko uyu munsi bikaba byarahawe rugari akaba ari byo ariyo myitwarire iranga abaturage bo kuri yisi byinshi mu bihugu rwose murongo wa 29 nuko nonesha umukobwa wawe kumuhindura maraya kugira ngo igihugu kidakurikiza ubusambanyi kikuzura ibyaha bikomeye baravuze ngo nukonoje umukobwa wawe kumuhindura maraya none muri iyi minsi hari n'ababyeyi ababyeyi bibyariye abana basigaye bashishikariza abakobwa babo kugenda mu nzira z'ubusambanyi ngo kugira ngo bakunde ngo bagere ku byisi nk'iby'abandi bagezeho kugeza ubwo uyu munsi bimeze nk'aho hari amashuri asigaye abyigisha bari gushora abakobwa mu busambanyi uyu munsi ubumara bisigari business kugeza ubwo hari abantu bashyiraho business yo kugurisha abana n'abakobwa ngo bajye kubasambanya ijambo ry'Uwiteka ravuze ngo ntukononeshe umukobwa we kumuhindura maraya kugira ngo igihugu kidakurikiza ubusambanyi kikuzura ibyaha bikomeye uyu munsi hari abakobwa barahawe akazi ko gusambana ariko kazi bakora ku buryo umwanya aba ariho ari icyitiro gusa no kugira ngo bigaragare inyuma ariko ubundi akazi ashinzwe ari ugusambana n'abakamuhaye no gusambana n'abatega imitego kugira ngo akunde abakoresha ibyo bakoresha ijambo ry'Uwiteka ibyo bintu bibiciraho iteka itegeko ry'Imana avuga ngo ntugasambane dukwiriye kugirira Imana icyizere cyane ku buryo nta mpamvu n'urwitwazo na rumwe tubonera icyaha ahubwo tukagirira Imana icyizere kuko n'ubundi iby'abantu birukanka n'ubundi ntibagwa neza ariko wubaha Imana reka mabwire iki kintu hari igihe abantu bavuga ngo bagiye gusambana kuko babuze akazi ngo kandi babasabye ruswa ngo kuryamana n'abagiye kukabaha abandi bavuga ngo babasabye ngo bagomba gusambana kubera ko akazi bakora ari cyo gasaba abandi bavuga bati ngiye gusambana kugira ngo mbone ibyo ngiye kubasomera ijambo rimwe hano muri Bibiliya uritekerezeho neza reka dusome amagambo yanditswe mu gitabo cy'imigani gitabo cyanditswe na Salomo igice cya 10 umurongo wa 24 handitswe amagambo avuga ngo icyo umunyabyaha atinya nicyo kizamugeraho ariko icyo umukiranutsi yifuza azagihabwa Imana ihabwa icyubahiro niba wowe ujya gukora ibyago kugira ngo udakena ngo kugira ngo udasonza ngo kugira ngo ukunde ubone akazi ukajya mu busambanyi aribwo busobanuro utanga ijambo ry'Uwiteka mu migani ya 10:24 natubwiye ngo icyo umunyabyaha atinya nicyo kizamugeraho ariko icyo umukiranutsi yifuza azagihabwa turabwira iki kintu tujye tugira Imana icyizere tugira Imana icyizere kuko ndababwiza ukuri yuko nta muntu wubaha Imana Imana igitererana nubwo wamureba ukabona ntameze nk'uko we wakwifuza kumera iyo aba wari ubashe kugira ubwenge buzima busobanukirwa neza wakwifuza umwanya arimo ijambo ry'Uwiteka rikomeza ritubwira umurongo Imana yari yatanze uburyo abantu bakwiriye gukoresha imibiri yabo kuri izo ngingo n'uburyo imiryango ikwiriye kubana na gahunda ikwiriye kubaho mu buryo bw'imiryamanire y'abantu ijambo ry'Imana ryaciye umurongo ugaragara neza reka dusome mwumva amagambo ahari mwumva ijambo ry'Uwiteka rivuga Abalewi igice 20 murongo wa 10 handitswe niho tujya gutegereza kuba 21 handitswe ngo umuntu nasambana n'umugore wundi usambanye na muka mugenzi we umusambanyi n'umusambanyi kazi ntibakabure kwicwa kandi twanafite byayishuwe nubwo uyu munsi abantu basambana n'Imana igatanga irari kabakanga kwihana twasonye amagambo mu gitabo cy'ibyayishuwe yuko umugabane wabo ari mu nyanja ya kumuriro n'amazuku umugabane wabo mu rupfu rwa kabiri rwo kurimbuka buherihe murongo wa 11 wa 20 niho turi gusoma tugeze ku murongo wa 11 usambana na mukase abayambitse subusa bombi ntibakabure kwicwa none si uyu munsi mu muzahane ibyo bintu bigeze uzi ko uyu munsi na kirazira abantu bagiraga batakizigira ijambo ryo tugira ngo usambana na mukase ntakabure kwicwa kuko abayambitse subusa urubanza rw'amaraso ye niyo ruzahama murongo 12 umuntu nasambana n'umukazana we bombi ntibakabure kwicwa abaza bavanze bidahuye ijambo ry'Imana bararyashyizeho umurongo ibintu byo kubona umuhungu wawe yizaniye umugore ugashaka kujya gusambana nawe ijambo ry'Imana ntabwo ribyemera umuntu nasambana n'umukazana nawe bombi ntibakabure kwicwa baza bavanze bidahuye urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama umugabo natinga undi bombi baza bakoze ikizira ntibakabure kwicwa ibintu by'ubutinganyi ntabwo byemera ijambo ry'Imana umugabo natinga undi niko ijambo ry'Uwiteka rivuze ni rwo rubanza rw'Imana umugabo natinga undi kandi ubwo n'umugore niko bimeze
bombi bazaba bakoze ikizira ntibakabure kwicwa urubanza rw'amaraso ye ruzahama umunarongora umukobwa na nyina siyo yirwa byabayeho umuntu akarongora umugore agasanga afite umukobwa wende yabyaye cyangwa nibabandi bapfa kwinjira hano hose akagenda akaryamana n'umukobwa akaryamana n'umugore akaryamana n'umukobwa we reka mutegama twumva aya magambo ngo 17:20 umuntu arongora umukobwa na nyina kizaba icyaha gikomeye azatwikanwe nabo kugira ngo icyaha gikomeye kitaba murimo umuntu narongora umukobwa na nyina ni ikizira ni icyaha gikomeye baravuze ngo azatwikanwe nabo ikibi kive muri mwembe umugabo naryamana n'itungo ntakabure kwicwa iryo tungo naryo muzaryica niho murongo w'Imana kandi nibyo byageze muri iyi minsi no mu makuru bajya bivuga ngo umuntu ngo yasambanye n'inkoko ngo nihene ngo ninka ni igitangaza hano isigeze umugabo naryamana n'itungo ntakabure kwicwa iryo tungo naryo muzaryice kandi umugore cyangwa umukobwa niyegera itungo ryose akaryamana naryo uzamwicane naryo urubanza rw'amaraso ye ruzahama mujye mwumva abantu ngo bakoze ubukwe n'imbwa yamamvu isi yuzuye imivumo abantu bakirwa beshya abandi ngo nihindagurika ry'igi ngo ry'ikirere n'umuvumo w'ibyambye byuzuye muri isi kandi ubutegetsi bwazareza ku isi bukabikomera amashyi bukabiha uburenganzira ngo bakusore ngo ngore bakwa ngo nibabemere ngo kuboneza urubyaro ngo bakore udukingirizo ngo batinganye ngo abagore ngo n'abagore ngo abagabo n'abagabo ibihugu bikajya bigatora amategeko abishyigikira niwo muvumo uri kuri iyi si mukabibeshya muvuga ngo nihindagurika ry'ikirere nta kirere cyahindutse n'abantu bahindutse babi bazana umuvumo ku isi murongo 17 umuntu niyenda mushikiwe basangiye se cyangwa nyina bakarebana ubwambure kizaba igihe mu giteye isoni bazakurirwa mu maso yabo mu bwoko bwabo kuko yambitse ubusa mushikiwe azagibwaho no gukiranirwa kwe kandi ibi ngibi nibyo byuzuye ngo no mu mico y'abantu ngo na hehe na hehe umusore akagasambarira mushikiwe umuntu na murongo 18 umuntu naryamana n'umugore uri mu muhango w'abakobwa akamwambika ubusa azaba yambitse ubusa isoko ye nawe azaba yiyambitse ubusa isoko y'amaraso ye bombi bazakurwa mu bwoko bwabo imana ni serious cyane ku buryo imyitwarire yose igayitse ntago yemera kandi ibyo ni ibigamije kutugirira neza kuko ni kubwira neza yacu ni kugira ngo tugire ubuzima buzima bwiza murongo 19 kandi ntukambike ubusa nyoko wanyu cyangwa nyogosenge ukoza atyo azaba yambitse ubusa bene wabo ba bugufi bazagibwaho no gukiranirwa kwabo ariko ikintu giteye isoni ibi batubwiye yuko ubikoza wakoze icyaha ariko ikibabaje abo babyeyi bakwiriye kino cyubahiro Imana yabahaye banyirasenge w'abantu ba nyina wabo nibo bazi imbere yabo bana bato b'abakobwa n'abasore biyambitse ubusa murafite imyaka muri za 40 agashaka kwiyambika nk'umwana mutoya uri guteza ibibazo uri guteza akaga urubanza nawe rukuriho murongo 19 kandi ntukambike ubusa nyoko wanyu cyangwa nyogosenge ukoza atyo azaba yambitse ubusa bene wabo bugufi nari maze gusoma aya magambo bazagibwa no gukenerwa kwabo murongo 22 umuntu naryamana mukase wabo azaba yambitse ubusa se wabo bazagibwaho n'icyaha cyabo bazapfa ari incike umuntu niyenda mukamwene se magambo yumvise umuntu niyenda mukamwene se kizaba ari ukwiyanduza azaba yambitse ubusa mwene se bazaba incike aya magambo muzongera muyasome mu gitabo cy'Abalewi no mu gice cya 18 aya magambo bayanditsemo kugeza ku rwego bavuze yuko umuntu adakwiriye guhari ku mugore ngo amuharike umuvandimwe we naho uyu munsi umuntu ashaka umugore na murumuna we yaza cyangwa mukuru we nawe bakaryama usambanye uteye ishozi narabwiye niwo muvumo wuzuye ku isi nimukabeshyere ngo ihindagurika ry'ikirere ngo amazi ngo yavuye he ngo agere he ngo izuba ngo ryaracanye nta kirere cyahindutse abantu bahindutse babibizanira umuvumo kandi buri gihugu cyose urwego rw'ibyaha gikora ni nako urwego rw'umuvumo rugomba kubona
muzana bibona nibihugu bundi bitari bitarahantu bidakora kunyanja ibihugu bidafite ahantu bihuriye nimpamvu zabitera ibyorezo ariko niho haba imyuzure niho haba imitingi toyishi ibintu niho haba iki niki niki umuvumo kubera ibyaha abantu barakoze bimeje n'umurongo imana ibarashyizeho ibi byano uko nimaze kubasomera uko nimaze kubabwira ijambo ry'Uwiteka ryabikiriye witeka nyamara muri iyi minsi byafashe intera ndende cyane ku buryo bisigaye byigishwa no mu bitangaza makuru ibyaha by'ubusambanyi kugeza nubwo uyu munsi byashenye n'imiryango bigasenya ingo umugabo akaba afite umugore umugore akaba afite umugabo akaba atanyuzwe n'uko babana akajya kongera ibindi bintu ngo byo kuri televiziyo no kuri radio no kuri YouTube akajya kubishakisha akongera ibyaha kubindi ngiye kubabwira ngiye kusomera amagambo atangaje cyane uburyo abantu ari babisenyera imiryango yabo kandi bagira ngo bashaka kwinezeza ngiye kubasomera amagambo yantangaje ariko nantera ubwoba kuko imiryango myinshi uyu munsi yikururiye umuvumo no gusenyuka ikabyitirira ibindi bindi ari babizaniye umuvumo bagabo namwe bagore mujye mwiyubaha kandi mujye mwubaha Imana muteka amatwi amagambo ngiye kubasomera muri icyo gitabo cyitwa inama zigirwa itorero umugabane wa kabiri ni mu cyigisho cya 22 cyitwa isano y'umugabo n'umugore mwibuka amagambo reka manje basome muri bibiliya kuko ibi bitabo by'umwuka abantu zidusoma ntago tubisomamo ibintu by'inzaduka bindi bishyashya ahubwo nibyo ijambo ry'Imana riba ryaragaragaje ngiye kubasomera amagambo yanditswe mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya 17 umurongo wa 26 nongiye guhera handitswe hari umutwe bagamuva nyine ngo ibiza mu gihe cy'imperuka tugiye kubireba uko Yesu yabivuze tubirebe no mu cyahita bakinabaza rw'itorero mwumva urwego imiryango igezeho kugeza ku rwego imibanire y'abagabo n'abagore Imana isigaye yibona nk'icyaha kubera gusayisha mwirari ry'ubusambanyi mwirubariyo bari ibitekerezo byabo hari abagabo n'abagore mu miryango yabo bakahatumira bakakorera ibyaha bitagira ingano bibabaza Imana bagashyirisha igitutsi ku izina ry'Uwiteka kandi bakazana umuvumo mu miryango yabo bitavuye ahandi ukazatangazwa no kubona abana bifata uko bifata abana basore n'abakobwa babyeyi bakirwa bikoreye amaboko ibyo byaha by'iyo myifatire y'ubusambanyi yabo basore n'abakobwa rimwe mwabizanye ndaje mbibasomere handitswe ngo Luka 17 umurongo wa 26 handitswe ngo kandi uko byari mu minsi ya Noa niko bizaba mu minsi y'umwana w'umuntu bimeze gute murongo wa 27 bararyaga baranywaga bararongoraga barashingiraga bageze umunsi Noa yinjiriye mu nkuge umwuzuru urazura barimbura bose no mu minsi ya Loti nayo byari bimeze bityo bararyaga baranywaga baraguraga barabibaga barubakaga maze umunsi Loti yavuye i Sodomu umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeraho reka mabwire iri jambo ibi bikorwa byose bavuze kubaka kubiba gushyingirwa nta cyaha ubwabyo kibirimo ahubwo ijambo ry'Uwiteka rishatse kutugaragariza ko bisigaye bikorwa mu buryo bunyuranyije n'amahame y'ijuru ryashyizeho none byahindutse kimwe mu byaha biranga iminsi y'imperuka reka amasomo ayo magambo page ya 35 gitabo cy'inama zigirwa itorero umugabane wa kabiri icyishyo cya 22 cyitwa isano y'umugabo n'umugore handitswe ngo gushyingirwa kurera ariko muri iki gihe cy'umwaku uko gushyingirwa kuzuyemo ibibi by'uburyo bwose umva aya magambo muri iki gihe cy'umwaku cy'iminsi y'imeruka ngo yasamaze kubivuga uko gushyingirwa kuzuyemo ibibi by'uburyo bwose gukorwa mu buryo bubi none kwahindutse icyaha kimwe kiri mu bimenyetso by'iminsi y'imperuka ndetse gushyingirwa kumera nk'uko mu gihe cyabangirije umwuzure ubwo kwari icyaha kamwumva andi magambo batubwiye gukora icyiza mu buryo bushayishije bituma kiba icyaha giteye agahinda gukora icyiza mu buryo bushayishije bituma kiba icyaha giteye agahinda ababyeyi benshi ntibabona ubwenge bari bakwiriye kubona mu mibereho y'ishyingirwa ryabo nibitonda ngo satani atabigarurira maze akaba ari witegekera ubwenge bwabo n'imibereho yabo nibamenya ko Imana ibashakaho ko barinda imibereho yabo ngo batazane ikintu cyose cyo gushayisha tega amatwi umva amagambo akurikiyeho
ariko bake cyane nibo biyumvamo ko ari inchingano y'idini gutegeka kwifuza kwabo niyo abantu baba barashyingiranywe ntaga abantu babaho nk'inyamaswa zitagira ubwenge bagomba gutegeka ibyifuzo byabo bakagira gahunda ariko bake cyane nibo biyumvamo ko ari inchingano y'idini gutegeka kwifuza kwabo bifatanije mu gihe cyo gushyingirwa ari uko babikunze bibwira yuko gushyingirwa kweza irari ryabo ryo gusoza kwifuza kwifuza kwabo kw'inyuma ndakurahiye tega amatwi neza wumva aya magambo nsomye bifatanyije mu gihe cyo gushyingirwa ari uko babikunze abantu bakora ubukwe baravuga bati mbo ubwo mbonye umugabo ubwo mbonye umugore ubu ngubu uruhushya ruremewe ariko utega amatwi wumva amagambo bibwira yuko gushyingirwa kweza irari ryabo ryo gusohoza kwifuza kwabo kw'inyuma narari na rito yari gomba kuyobora ibitekerezo by'umuntu uvuga ko afite gahunda kujya mu ijuru ndetse abagabo n'abagore bavuga ko bubaha Imana mutega amatwi mwumve ndetse abagabo n'abagore bavuga ko bubaha Imana bimika iby'imitima yabo irarikiye ntibamenye yuko Imana ibashaka kwitondera uko bakoresha imbaraga z'ubugingo bwabo ibyo bigacogoza imbaraga z'umubiri kandi bikananiza imyanya ikoresha umubiri ndaza kubasomera amagambo y'iki cyigisho kugeza ku rwego abantu ukuntu bifata kugeza ku rwego uburyo abantu bifatamo aribyo bifite ingaruka ku bukristo bwa umuntu akubwira ati ndasenga ntibyemereye bati ibintu by'Imana barivuga mwumva ndabikunze ariko nabigerageza ntibyo kubera ko mu rugo rwe umugabo n'umugabo bavuga ko ari abakristo uburyo bakoresha imibiri yabo kuri iyi ngingo bituma bicogoza imbaraga yabo yo kwitegeka akaba abanyantege ndaje mbibasomere reka mwumve aya magambo paje 18 niho ngeze handitse amagambo avuga ngo imibonano y'abashakanye ishayishije izamaraho urukundo rwo gusenga Imana bizatuma imbaraga zo mu bwonko zitunga umubiri zigabanuka kandi cyane cyane bizatera umubiri kunanirwa munakarirwa avuga ngo ibintu by'Imana ngo byarananiye ngo byagenze gute na gute tega amatwi umve amagambo imibonano y'abashakanye abashakanye ntabwo bavuga bagiye gusambana hirya mwumvane icyakije za bantu babwiye ni no kuri za radio na televiziyo no kuri za YouTube birirwa byigisha abantu babashukana hamwe mukajyayo imibonano y'abashakanye ishayishije izamara urukundo rwo gusenga Imana umuntu yumva ibintu by'Imana aheruka ari umukristo akiri umukobwa cyangwa akiri umusore yakundaga Imana ibintu akumva ni ikimushishikaje abantu bagiraga gahunda gusenga kwa mu gitondo kwa nimugoroba k'umuryango bikaba bitakiharangwa afata ariko rwose bati iminsi yime kandi tugeze ahubwo mwebwira ari ryanye ahantu ribageze aba ariko muzajya muvuga imibonano y'abashakanye ishayishije amara urukundo rwo gusenga Imana bizatuma imbaraga zo mu bwonko zitunga umubiri zigabanuka kandi cyane cyane bizatera umubiri kunanirwa nta mugore ukwiriye gufasha umugabo we muri uyu murimo wo kwirimbura iyi ni inshingano y'iyobokamana iki kintu mu cyumve nta mugore ukwiriye gufasha umugabo we muri uyu murimo wo kwirimbura umugore namurikirwa n'umucyo kandi akaba akunda umugabo we ntabwo ibi bintu azabikora niko ijambo ry'Uwiteka rivuze reka mwumve ya magambo Yesu yavuze y'imyifatire twakunda no gusoma n'ahandi muri Bibiliya imyitwarire abantu bagira umva amagambo ukuntu yanditse nimutwe amagambo avuga ngo kwimenyereza kwigomwa no kwirinda yemwe icyama ngo numvishe bose inshingano bahawe n'Imana yo kurinda gahunda y'ubwenge n'iy'umubiri mu buryo bwiza cyane bituma bakorera umuremyi wabo umurimo utunganye umukristo kazi akwiriye kwirinda mu mvugo no mu ngiro kubyutsirwa rya kinyamaswa ry'umugabo we kandi ubu ngubu mu matorero ahantu bavuga ngo bafite ibyigisho by'imiryango niho babwira abagore ngo n'uburi mu rugo ngo uzajye ubwira umugabo ngo utugambo ngo dutuma ngo simbizi ngo kwifuza bakabwira abagore ngo muzajye ngo mugere ngo mwambaye utuntu ngo mu rugo ngo tureshe gutya ngo abagabo banyu bareba bifuze that is the satanic science n'ubumenyi ngo n'ubwenge bwa satani ari kwigisha abantu abantu bafite icyerekezo n'intumbero yo kuzaba mu ijuru bagomba kugira ubwenge bufite imbaraga kandi bubasha kwitegeka baratubwiye ngo umukristo kazi akwiriye kwirinda mu mvugo no mu ngiro kubyutsirwa rya kinyamaswa ry'umugabo we benshi nta mbaraga bafite na gato zo gupfusha ubusa muri ubwo buryo bahereye mu buto bwabo batera ubwonko bwabo kugira intege nke
n'amagara yabo bayaburisha intege umunezero w'ibyifuzo bya kinyamaswa. Kwigomwa no kwirinda bikwiriye kuba intego mu mibanire yabo. Kwigomwa no kwirinda bikwiriye kuba intego mu mibanire y'abagabo n'abagore bavuga ko ari abakristo. Reka wumve amagambo akomeye cyane. Abagabo paje 38 ugeta ukinamaze ibitoro umugabane wa kabiri ni mu cyo cya 22 nyina babwiye isano y'umugabo n'umugore niko cyitwa. Reka nsoma aya magambo twerekera ku musozo. Abagabo bakwiriye kuba bigengesera bitonda badahindagurika bakiranuka kandi bagira impuhwe, bakwiriye kugaragaza urukundo n'ibambe. Niba sohoza ibyo Kristo yavuze, urukundo rwabo niruzaba urw'ingeso ziteye isoni zatuma imibiri yabo irimbuka, abagore babo bakagira intege nke kandi bakarwaragura. Ntibazakomeza kwishimira irari rya kamera y'umubiri mu gihe mu matwi y'abagore babo humvikana ijwi ribabwira ko bakwiriye kumvira abagabo babo muri byose. Abantu bakitwaza iri somo bati umugabo niba uko ameze n'ubunyamaswa bwe n'irari yifitemo, bati wowe mugore wanjye ugomba kumvira umugabo we niko ijambo ry'Imana rivuga. Ariko umva aya magambo, umugabo nagira ingeso nziza akagira umutima wera akagira ubwenge umukristo nyakuri wese akwiriye kugira bizagaragarira mu miryamanire ye n'uwo bashakanye. Igipimo cy'ubukristo aho abandi bantu batarangwa gukomera amashyi ukababa umukuru w'itoro cyangwa pastoro cyangwa umubwiriza, ariko iki gipimo ukakisuzumiraho ntiwishuke. Kuko baravuze ngo umugabo nagira ingeso nziza akagira umutima wera akagira ubwenge umukristo nyakuri wese akwiriye kugira bizagaragarira mu miryamanire ye n'uwo bashakanye. Niba umugabo afite umutima uri muri Kristo ntazaba umurimbuzi w'umubiri, ahubwo azuzurwamo n'urukundo rw'ineza ashaka gushyikira urugero rwo hejuru cyane muri Kristo. Ngiye kusomera amagambo atangaje. Mwari muzi ko hari abagabo baca inyuma abagore babo, ari abagore babo babibazaniye mu buryo bibwiraga yuko bari kubashimisha. Hari abagore baca inyuma abagabo babo, ari abagabo babo babibatenye mu buryo bibwiraga ngo bari kubashimisha. Ngiye kusomera amagambo mutega amatwi mwumve. Nta mugabo wabasha gukunda umugore we by'ukuri mu gihe umugore we azihanganira kuba imbata y'irari rye ribi. Reka wumve amagambo akurikiyeho rero. Iyo umugore yemeye atagaciro yari afite ku mugabo we, ibyo ubimenye wa mugore we. Iyo usuzuguye Imana, iyo usuzuguye kwifata no kwirinda Imana isaba, ugashaka kunezeza irari n'iruba ry'umugabo wawe uko unyoreje n'umutima nama wawe n'ibyo Imana igusaba. Baratubwenge iyo umugore yemeye atagaciro yari afite ku mugabo we, asanga yishyize ku gaciro ko hasi cyane mu buryo yazemerera n'undi wese kumugenza nk'uko yamugenjereje, mutima namurapfa n'imbaraga zo kwifata zigashira. Baratubwiye ngo ku buryo yazemerera n'undi wari wese utari umugabo we kumugenza nk'uko yamugenjereje. Ntiyemera ko ari umuntu ushikamye kandi uboneye, aramurambirwa maze agashaka abandi abitewe no gushaka kongera irari rimujyana kukurimbuka. Nka babandi banywa inzoga, uko anywa icupa rimwe niko aba yumva ashaka irindi yongeraho n'irindi yongeraho. Inzoga ntabwo kunywa nyinshi ntibimara icyaka, ahubwo biragitera. Niyo mpamvu abanywa banywa nyinshi. Amategeko y'Imana n'abaki akiyakira kari urutega, abo bagabo nibabe kuruta inyamaswa n'abadayimoni bafite ishusho y'abantu. Tega amatwi amagambo, wari uzi ko ushobora kubana n'umudayimoni utabizi. Reka tube maso dutege amatwi tubyitayeho. Iryo ijambo ry'Imana riri kutubwira bene aba bagabo n'abagore babo bemera gukora bene ibi bintu bageze ubwo batagaciro. Baratubwiye ngo kugeza ubwo amategeko y'Imana baba batakiyakira kari urutega. Ngo aba bagabo bakora bene ibyo, baravuze ngo aba bagabo niba bikuruta inyamaswa n'abadayimoni bafite ishusho y'abantu, ntibazi imibereho myiza n'ingeso nyakuri n'urugendo rwejejwe. Umugore nawe iyo bigenze bityo, mwumve zango ya miryango bajya kutubwira imiterere yayo kugira ngo muzirikane uko ibibazo mufite n'umurage mwahaye abana banyu, mumenye ko inkomoko ari uko mwitwaye kandi mwibwira ngo kubera ko mwashyingiranywe mufite uburenganzira bwo gukoresha imibiri yanyu uko mushaka bidafite umurongo na gahunda. Umuntu ufite ubwenge agira uko yitwara mu buryo butandukanye n'inyamaswa zitagira ubwenge, nyamara nazo zigira gahunda. Bageze ku mugore noneho
umugore nawe afuhira umugabo we maze akamutekereza nabi yuko abonye urwaho yagana kuwundi mugore. Umugore abona yuko umugabo we atayoborwa n'umutima uhana cyangwa no kubaha Imana. Ibihindizo byejejwe byamutangiraga bikurwaho n'irari, ibyiza by'Imana byose byabaga mu mugabo bikagirwa imbata y'ibibi n'irari rya kinyamaswa. Bavandimwe, Uwiteka ashaka kutujyana mu ijuru kandi ashaka kutujyana mu ijuru twejejwe umwuka, ubugingo n'umubiri, niko Pawulo yandikiye Abatesalonike. Ndabararikira kugira ngo twihane. Reka nsome isomo risoza biturarika ritugaragariza agaciro Imana yaduhaye n'uburyo dukwiriye kwihana ibyaha twakoze muri iyo nzira y'ubusambanyi. Twize itegeko rya karindwi rivuga ngo ntugasambane, yaba ari abagabo n'abagore n'abakobwa n'abasore. Twisuzume niba dufite gahunda yo kuzajya mu ijuru twihane. Ariko hari ikintu ndibubabwe nababwe tuzigara mu cyo gitaha, nutanihana kwa gukunda ubugingo bwawe utega agahanga, ingaruka zo ntawe uzazicikira no kurimbuka. Kandi ntuzajyurira. Hari igihe rimwe na rimwe impamvu uramubona tudashishikazwa no gusengera abantu, ahubwo tukabigisha ubushake bw'Imana, ijambo ryo n'amasezerano meza, tukabararikira kwihana kugira ngo bayoboke Imana kandi Imana izabababarira. Hari igihe abantu ibintu baba barimo ryo baba barikururiye aho kugira ngo bagendere mu nzira Imana yavuze babone imigisha, bamara kugerwaho n'umuvumo wo kutumvira bakaza kwikoreza abantu imitwaro ngo nimudusengere, ngo umwana wanjye ngo ameza cyangwa ngo byagenze uku. Reka mabwire iki kintu gusa nshima Imana. Nubwo mvumva mbabwiye ibi bintu, uko byaba byaragenze hose n'urwego byababigezeho, Imana yiteguye kukubabarira kandi Imana yiteguye gufatanya nawe kurwana urwo rugamba. Nubwo ari wabyijyanyemo, Imana yiteguye gufatanya nawe kurwana urwo rugamba kugira ngo igukize. Niwemera kwihana, ndakurarikira guhindukira. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya gatandatu ku murongo wa 15, hejuru hari umutwe w'amagambo uvanga imibiri yacu ni ingingo za Kristo. Mwumve impamvu Imana ifuhira imibiri yacu. Nubwo waba uri umugabo n'umugore mwashaka, imibiri yacu ni ingingo za Kristo. Impamvu Imana ibifuhira igashyiraho umurongo w'ukuntu ibintu bigomba kugenda. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo? Mbese noneho ntori ingingo za Kristo nkazihindura ingingo za maraya? Ntibikabeho. Ntimuzi yuko wifatanya na maraya ababaye umubiri umwe nawe? Kuko Imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe, ariko wifatanya n'umwami Yesu ababaye umwuka umwe nawe. Muzibukire gusambana. Ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa inyuma y'umubiri, ariko usambana bakoze icyaha cyo mu mubiri we. Mbese nimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana kandi muri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaze Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Ngiri ariko Imana iduhaye dutume imibiri yacu ihimbaza Imana. Reka Uwiteka abikoresheje umwuka we adushoboze kwihana no kwemera kwatura icyaha cyacu. Kandi Uwiteka adusize neza azatubabarira rwose pe. Imana dushoboze kwihana by'ukuri mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana twicishe bugufi. Data wa twese uri mu ijuru, niwe waturemye, uduha imibiri yacu, uyihindura insengero z'umwuka wawe. Nyamara twagucumuyeho binyuze mu kuri iteka rya karindwi rivuga ngo ntugasambane. Turagusabye kugira ngo yaba ari ababikoze mu busambanyi mu buryo bw'igikorwa, n'abagize imyitwarire iganisha ku busambanyi n'ibyifuzo biri nk'uko wabidusobanuriye, bakurikiye icyisho twese uduhe kwihana by'ukuri. Ndagusabye kugira ngo udushyiremo uwo mutima wo kugira ngo twihane kandi duhinduke. He kugira umuntu wigira shyashya, he kugira umuntu uvuganira icyaha. Uwiteka udushoboze kwitegura kuzabana nawe twejejwe umwuka, ubugingo n'umubiri. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.